Bakunze filime nyarwanda nyuma yuko Kigali Youth Talents bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'urukundo, Agahinda k'umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Celine wabyariye iwabo afata umwanzuro wo kujya Kigali gushaka amaronko, none imyaka 10 irashize none aragarutse. Mami, hey! Ese ndaya niko ziteye nuko gukusiga bimeze Marceli Celine bamwimye umwana we. Mami, uramumata gumum mitagukura mu mutima ngurije urama umwana wanje cyana gumum. Mbega umubyeyi utagira umutima, birangiye haye papa Celine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanje nka se wa Celine nka se kuruguriye mwana urahunga. Narese ko ubucamanza bwadutandukanije umwe akagiwe undi akagiwe. Iwe se sinjya majya shaka uwo mwana kamumisha. Celine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye Ese bwenge namenye yuko Celine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Celine we niziye nyungu yabakurikiye kuri bwenge? vugishijwe Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana filime igusha kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comments kwa opinions, ni comment ya mbere ukike ukore subscribe ubundi uryoherwe. Episode ya mbere yahageze, Intimba y'imfubyi. Nduvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Celine mu mwana wanje kuko atari ibyo ngibyo abari kiviramo. Bro bimeze bitese ariko se umwongeye gukora akaboko reka kano kaboko kameze nabi nyabuneke erega meze nabi umushiki wawe akaboko baragakonyoye neza bakabara yo wishyura izanye ya mikino yawe ubu usubu ntabwo uroroherwa mwana nta nubwo ushobora kuza ngo nansubuze neza paka uhita ufata kuri ubu ntabwo uroroherwa noroherwa se byahe turakanda ariko erega wagira ngo akaboko bagejeje imbere neza ntacyo ihangane nta nubwo nyine nanjye mbikoze mbishaka urabona ari umutima mubi kandi nyine jure ndure mwana urongeye uragira ngo wongere ukorewe none se kubona nta kintu muri kumbwira ikibazo nyine muri kugihandura ingabure mwese rero reka mbabwire kuko uwabyara n'umwe reba nawe nibyo narindi kubwira mukantambara reba ejo bundi ibintu mwari mukoze bari mugiye kwicuriyamo mumuniga ngo kubita ingege niyo gipfa ubu si yapfa niba byararangiye ariko ubwo noneho umurambo muri iyi nzu ngeze ikintu brother ndi wari watubonye umva brother ngeze ikintu ngewe brother nakwemera nta nubwo ndimo ndavuga ngo mucakano kabika hanga ku buryo atazajya avuga ngaho nawe ntabwo ngushyigikiye muca karima kiri hose ubwo se nawe bitekerezo byawe none se bazavuga mu rukiko ananirwe kuvuga none se abaganga babereye iki ntabwo bazareba ururimi iki kibazo rwagize. Ngere brother mu buzima bwanjye ibi bintu ntabwo nigeze nifuza kubyivangamo amaraso turamwicarira ariko babarire kandi turamwambara n'umugabo we ibyo by'ururimi bica ku giti cye ureka kubyivanara uriyemye ku muvandimwe wanjye uzabishyiramo umugabo wawe ariko musaza wanjye ntabwo agomba kujya muri iyi mikino yadufasha ibindi. Umvikana ikintu tugomba gukora. Ngiye naratunguye mbonye uriya mugore yarasanzwe agenda aho ngaho ubundi yagenze hano uyu nguyu yaramunzanira ngo ni umwavoka wese wamuhaye karibu muri uyu muryango. Dore nguyu ni mushiki wawe niwe wamuzanye aravuga ngo bariganye none kubingereka no kukugereka erega narabibonye wivunika bofa ajya kukaniga akitambika narabibonaga buriya nuko wabonye nk'iyera umva ikindi yarambwiye ati yewe ni umuntu neza wanjye twariganye nuko wenda ntazi wawe ariko yadugomyemo icyo bisa makuru ngo yarunga umucamanza ngo ko muheruka akiri umukobwa ngiye nari nzi ko yabanye na kamarade ariko ubu ngiye yabishuti yanjye akangira gutya mutuze rero mutuze ngiye uriya mugore nkimubona narumiwe nakubiswe n'inkuba naramurebye numva ndatunguka nje n'icyo zose najyaga kureba cya kigoryi yego wasangaga ariyo namusangagayo ngasanga na kamarade uriya nari ngiye no kumukubitirayo n'ukuri kw'Imana amaze kundi umugore umeze nkawe uba gute muri aka karuri yego kiye kubona ariko amaso burya ashirika isoni mba mubonye hano ndani yego disi ntufunga murangiye ngo niyo avoka mwawe niyo nabuze ndavoka
ahora niki ko mfite ikibazo gikomeye cyane mwari mwabuze undi muntu ugomba kubavoka kweri wa bofu rero tudatinze mami Simbi twumvikane uriya mugore w'umugambanyi agomba gupfa burundu usibye n'uriya mugore gusa dufite babiri na mami ribagiza ubwe urumva niwe tugomba kubanziriza ahubwo tukamwica bakunzi b'inzira y'umusanda bashuje umurerere hose maje kuna kanga iminduro cyangwa maje kuna ko nyina ntambara ndetse na Fabera maje gufata umwanzuro wo kwica mama iribagiza ndetse bakica n'umugore wa kamarade se none bigiye kuba byagenda biteka ari beshi musiganye amatsiko ndetse kari beshi amusiganye amatsiko bigiye kuba byagenda gusa ngiye kuba nta amatsiko kandi angiye kuba nabwira ibyo bashije kuba byakurikira byose bino filme inzira y'umusanda bigeze nga bwa mbere nta kindi kintu usabwa usibye gukana kuri button so subscribe hasi no nagiskoje muri comment ukagira inama ugira Isimbi kuko muri kubona ko Isimbi byamucanze muri kubona ko Isimbi byamurenze muri kubona ko Isimbi yabuze icyo gukora nyimunika nimba niko ko wifuza ko Isimbi yabona umwana ndagira ngo ujye muri comment umugire inama y'ikintu yakora kugira ngo abashe kuba yabona umwana cyane yuko mwamaje kubona ko Isimbi bamusabye yuko agomba kuba yaryamana none umugabo ngo nishitani kugira ngo abashe kuba yampa umwana ngira ngo kumva kanga bita Isimbi ariko uvuga ati ngiye kuba nabikora kugira ngo bashe kuba nabona umwana wagise none biraza kuba bijyagenda biteye nawe nyaboneka ndagira ngo ujye muri comment ugire inama umugire suri kumva Isimbi kuryamana none umugabo nishitani ari ibyo nawe ujya muri comment ugire ijambo mubwira ati wenda bikore cyangwa bireke kugira ngo twike ko nawe wifuza yuko Isimbi yabona umwana yuko muri kubona ko Isimbi byamucanze muri kubona ko Isimbi yabuze icyo gukora ese none biraza kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kurya kino film yacu igiye kuba yagira igihe cyane yuko anga inavuga ko Isimbi ari kwishinja cyavuga ati ibi byose byabaye n'ubundi kugira ngo umwana wanjye abure n'igihe wabiteye iyo ndeka bakamutwara ngira ngo gikanga bita Isimbi ari kuvuga ati nimara kubona umwana wanjye nibwaze guhita nsubira ubundi mutange kubera ko mundi kubona imaje kumbaho uri kubona kanga bita Isimbi byamurenze ndetse Isimbi byamucanze ese none Isimbi ari bwaze kuba yafata uhe mwanzuro n'amatsiko nimeshwe nawe kubaza ikintu Isimbi agiye kuba yakora gusa ngiye kuba nakubona amatsiko kandi agiye kuba nakubwira gashya Isimbi abashije kuba yakora ubundi beshi muraza kuba mwatugwa cyane kandi andabizi ko ari beshi muri bwaze kuba mwakwishimira igitekerezo cya Isimbi ariko hagati aho ngaho ntubure kujya muri comment ngo ubundi umuhe igitekerezo cy'ikintu yakora kugira ngo abashe kuba yabona umwana cyane yuko Isimbi agize gutya akajyamana none umugabo ngo nishitara ashobora kuba yamwanuza nk'ibigwara cyangwa akaba yanamutera indinda urumva ko aramutse amwanuje nk'ibigwara cyangwa mutera indinda urumva ko cyaba ari ikindi kibazo gihuriye mu kindi ese none bigiye kuba byagenda bitekanga mu maje ko nakunyira ntambara ndetse na Fabera ndetse none umugabo ngo ni musaza wabo maje kuba bafata umwanzuro wo kugira gutyo ubundi bakica mama iribageza bakamwica ndetse bagafata n'umugore wa Kamade nabo bakamwica kugira ngo atazagira icyo avuga mu rukiko cyane yuko uno mugore wa Kamade azi ibintu byinshi ndetse ashobora kuba yashinja rugingo undi rugingo akabasha kuba yajyana mu muri gereza cyane yuko navuga ko n'umugore wa Kamarade amaje kumenya ibintu byinshi ndetse rugemwa yagiye mubwira amabanga ye ndetse yagiye mubwira n'ibintu byose yagiye akora kubona kanga bita Fabien ndetse na ntambara bari gupanga bavuga ati ese tumucururimi cyangwa tubiye kumwica gusanga Fabien navuga ko adashyigikiye nyina ntambara ndetse Fabien adashyigikiye igitekerezo cya nyina ntambara cyo kumufata bagaca bakamucururimi atabishyigikiye kuko ari kuvuga ati tumanze tumukuremo amakuru ese umugore wa Kamade ari bwaze kuba yagira icyo babwira hano Kamade ndetse na Anita bakunda ababwira hano Kamade ndetse na Emile ndetse na Anita bakunda kuba bari cyane ko navuga ko Emile ndetse na Anita bakunda kuba bihishe kuko barabizi neza yuko uno muhungu ngo ni arashobora kuba yazunda akabagira nabe ese none bigiye kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kuba byagiye ko ibyo bishumaze igihe kirekire mufite amatsiko ndetse ibyo bishumaze igihe kirekire mwifuza mugiye gutangira kubona ndetse mugiye kubona kino film yacu igiye kuba yagira igihe cyanditse beshi muri bwaze kuba mwatungwa cyane ibintu mugiye gutangira kubona modere kagace kagiye kuza rumuretse kagiye kuza ari uburyo nyabone ko ntakiri ikintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe ubundi ugatera agatebe ubundi nkabasha kuba nakubwira gashya ndetse nkakubwira n'ibintu byose byabashe kuba byakurikira dore ko abenshi bambaza ati ese kubera iki ibintu bigaragaye muri ino film ziri umusaraba usuka bitubwira wabibonye gute ese ubimenya gute andagira mbabwire yuko ino film yeri gukinwa akenshi bamihibereye ubundi ndimo ndabireba nyaboneka nta kindi kintu usabwa kugira ngo ugenze nkubwira ukuri kose ndetse mbashe ngo nakubona kubwira byabashe kuba byakurikira byose nta kindi kintu ngusaba usibye kukubwira ngo kanda kuri subscribe kugira ngo anjye nkomeza kuza mbabwira byabashe kuba byakurikira byose ndetse mu minsi mikeya ambafite surprise ngiye kuba nabatungura ngiye kuba nabereka ukuri ino film ikinwa ndetse tugiye n'abakinnyi bamwe tuganiza bakina ino film zose tugira ibyo tubibariza nyamuneka nimushaka kugira ngo uzakurikirane ikiganiro cyose ndetse uzabashe no kuwamenya byinshi ndetse uzamenye ku rukundo rwa Anita ndetse na Emile uburyo bahuyemo mu buzima busanzwe kuri benshi mwambaje ati se barakundana mu buzima busanzwe barakundana go tubona iyo bari gukina bagaragaza ko bakundana n'ubundi byanyabyo ese no mu buzima busanzwe barakundana ibyo byose ndetse n'ibindi byinshi mwibaza byose mu minsi mike yanzaza mbibabwire ndetse mbashe no kuba namara matsiko mbere ko mbabwira ibyabashije kuba byakurikira ndetse mbashe no kuba namara matsiko mbashe no kuba nababwira gashya kabashe kuna kwanga ibintu biturushye mwaje kuna kwanga muri film
inzira y'umusaraba naho ngo bita Kamarade ndetse na Emile ndetse na Anita bicaye bakaganira ku kibazo bafite cyane yuko angana avuga ko Kamarade yabuze amahoro, Kamarade yaryamye ntasinzire kuko yabuze ibitotsi kubera ko atari kumwe n'umugore. Nyaboneka angamwe kubona ko Kamarade nawe ari gutekereza avuga ati ngiye kuba najya kwa Rugema ngiye kureba kuko nimba umugore wanjye ari hari, cyane yuko baramutse bageze kwa Rugema gasanga umugore wabo ni hari wahita ubona intambara idasanzwe tibera hanga kwa Rugema. Ese noneho bigiye kuba byagenda biteka ibyo bishi muri kwifuza muvuga ati turyango tumenye tubone Kamarade yamenye yuko umugore we ari kwa Rugema, mwareba intambara yabera hanga kwa Rugema. Cyane yuko Kanyana yavuze ati nimba kuko ari umugore wa Kamarade uri mahangaha iturize ubundi niba bimenyura reba intambara y'ibwaze kubera hanga. Cyane yuko anavuga ko Kanyana azi ko Kamarade ndetse n'Emile nta mikino bagira, cyane yuko bigeze gushimuta Rugema, agira ngo barabizi yuko bigeze gushimuta Rugema ndetse barabizi yuko Kamarade ndetse n'Emile nta bintu by'imikino bagira. Uraza kubona none kanga intambara igiye kuba yabera hanga kwa Rugema, intambara idasanzwe. Ese none biraza kuba byagenda biteka ari byo bishi mufite amatsiko ndetse ari byo bishi muri kugenda mwibaza muvuga ati se biraza kuba byaza mu gihe turi bwaze kuba twayibona ryari. Gusa ku munsi w'ejo muzabona yuko ino filime izasohoka ndetse izasohoka ari uburyo cyane ndetse beshi mufite amatsiko mugiye kubona ko Kamarade ndetse n'Emile bagiye kuba bakora igitero simusiga kwa Rugema kandi bagiye gushimuta na Rugema. Ese none biri bwaze kuba byabakundira bigaze kuba byabahira, cyane ko twamaje kubona ko Rugema yamajije gutira ikintu bita imbunda bwira aratimba baruzanize ku mbunda yawe akuye ko ndashaka kujya kuba najya kwica uno mugore wa Kamarade, ndashaka kujya kumwicira ahantu mu ishyamba. Ese byagenda gute Kamarade ndetse n'Emile baramutse basanze Rugema afite imbunda ko urumva kanga ibintu byabigiye guhindura usara ndetse Rugema nta bintu by'imiyaga bagira ndetse atanabahiriza, cyane yuko Rugema asigaye afite igikomere cyo ku mutwe ndetse bamukubise umutwe wakomena bakagira nk'igihaza kikubise mu mwana. Ngira ngo benshi mwarabibonye ukuntu Rugema bamugize umutwe wawasama, urumva ko rero hanga wita Rugema afite umujinya ndetse ari nacyo cyakomeje gutera ikibazo Kamarade ndetse n'Emile, cyakomeje kugenda kibatera ikibazo gikomeye cyane bavuga ati nimba koko umugore wanjye afungiye kwa Rugema, nimba koko umugore wanjye yarafashwe na Rugema mu gihe Rugema yaramuvumbuye, byaba ari ibintu bibaje umugore wanjye yababayeho nawe umugore wanjye yabameze nabi cyane. Cyane yuko navuga kanga bita Kamarade nawe yabuze amahoro, Kamarade yabuze ibitotsi, Kamarade yaryamye ntasinzire akuba kubura Kamarade akunda umugore we byanyabyo niyo mpamvu ari kuryama ntasinzire ndetse akaguma gutekereza ku mugore we. Angira ngo bakomeje kubona ko bice bakarya inama bakavuga ati tugomba kuba twakora uko dushoboye tukamenya ahantu umugore wawe ari. Ese none bigiye kugenda gute ko navuga ko bagiye kuba bakwataka kwa Rugema, none ibintu bigiye kuba byagenda biteka ibintu bigiye kuba byaryo ndetse ibyo bishi mumaze igihe kirekire mushaka ndetse ibyo bishi mwari mumaze iminsi mwifuza mushaka muri kuvuga ati dushaka kubona Kamarade ndetse n'Emile bongera guha Rugema isomo, ndetse ugiye kubona ko na Nyantambara nawe bagiye kuba bamuha isomo rikomeye cyane ko navuga kango bita Nyantambara ndetse na Fabiola ubwoba bwabarenze ndetse ubwo bari bwishye ariko bafite ubwoba bwa Kamarade ndetse n'Emile ndetse bakaba bafite n'ubwoba yuko ubita ari aza kubarasangira ngo bonye ko bafite ubwoba yuko are ashobora kugaruka ubundi akabica, cyane ko mwabonye ko are yababwiye ati nindamuka ngarutse ahangaha nkasanga amafaranga nyimuteri mwayabona ndetse mutari mwanzanira umugore wanjye mutari bamwampa umukobwa wanyu Anita mwese nzabica ubundi nzagiye kwirega kuri polisi. Ese none bigiye kugenda gute ko navuga ko ikintu Fabiola yizaniye, ko navuga ko Fabiola yizaniye ikishi ndetse umunyarwanda yaravuze ati ugwishigikiye ararusoma. Rero mugiye kubona ko na Fabiola nawe agiye kuba yarusoma, mugiye kubona ko Fabiola bigiye cyane ko navuga ko ari ati nindamuka aje kubica nzahera kuri Fabiola kuko Fabiola niwe wanzanye muri ibi byose, Fabiola niwe wankuye muri UK akanzana ahangambwira yuko hari umukobwa unkunda tugomba kuba twabana, rero nindasa nzahera kuri Fabiola. Ese none bigiye kugenda gute ko navuga ko anga byabacanze ko navuga ko ari cyo kibazo gihangayikishije Rugema ndetse na Nyantambara, icyo kibazo cyabateye ubwoba ku buryo bose bahangayitse, ku buryo bose uri kubona ko ibintu byabacanze ndetse ibintu byabarenze. None ibintu bigiye kuba bijyanye n'ibiteka ibintu bigiye kuba byajya kina filime iryoshye cyane. Nyaboneka ufite bigiye kuba byagenda na kindi kintu usabwa kandi kuri subscribe kugira ngo n'inyanzanga buri munsi nkababwira byashije kuba byakurikira byose ubu nawe uzajya ubashe kuba wamenya buri kimwe cyose ndetse umunsi tasotse angenza mbabwira impamvu tasotse. Nyaboneka nta kindi kintu usabwa no kugerageza ukankandira kuri button so subscribe ubundi ukajya no muri comment ukabasha kuba wasigamo igitekerezo cyo kugira ngo ibintu bikomeze kugenda biryoha ndetse tukomeze kugenda tuganira neza muri ino filime inzira y'umusaraba, dore ko anga mumajije kunda ko nubita iribagiza nawe agize ikibazo ndetse iribagiza ahangayitse kuko iribagiza ari kwibaza ikintu cyaba kibaye, cyane yuko iribagiza bamaje kumuhamagara bamubwira yuko umwana we cyangwa umusaza we umwana wa mama we yari mu muhanda ndetse yirukanwe. Ese uyu muntu uhamagaye iribagiza ntago yaba ari kumubeshya kugira ngo abashe kuba yata mu gatego iribagiza, cyari ko twabonye ko uno mwana wa mama iribagiza cyangwa umusaza wa iribagiza yibera kwa Emile ndetse na Kamarade, kandi turabizi neza ko Kamarade ndetse na Emile batakwirukana uno mwana, kandi mwese murabizi yuko batabikora. Rero iribagiza ashobora kuba ari kumubeshya agatego bamuteze kugira ngo asohoka ngo ubundi bongere kuba bamugirira nabi. Ese none biraza kuba byagenda bitekanga ibintu
bigiye kuba byajya kanga na filime yacu igiye kuba yagira iryo cyane cyane yuko bishi mugiye kubona hanga wita Cyusa nawe ari gusaba imbabazi ndetse Cyusa ari kwicuza abwira bagize ati mbabarira imbabazi ibyo nakoze ndabyicuza ese ndagira ngo baza akabazo mbere yuko dukomeza ese uri kumva wobaye iribagiza waha imbabazi Cyusa urumva Cyusa kwe kuba yahabwa imbabazi muri ibyo bintu Cyusa yagiye akora ibigize ndetse n'ubugome Cyusa yagiye akora murumva Cyusa kwe kuba yahabwa imbabazi nawe muri comment tubwira ati ngende kumva Cyusa kwe kuba yahabwa imbabazi undi akisubiraho akeneye ko ari umunyarwanda avuze ati umuntu acika ikimwiruka ariko ntago asiga ikimwirukamo ese none bigiye kugenda gute kangaha ibintu bigiye kuba byaryo ko mumaje kubona ko Cyusa nawe ntakeza kandi bwamaje kubona ko Cyusa nta kintu kiza kimuva mu mwamaje kubona ibintu Cyusa agiye akora ibagize ndetse Cyusa uburyo yaciye inyuma iribagiza ngira ngo beshi mwari bogeretse beshi byabateye ndetse beshi biranababaza cyane dore ko abeshi mwagera ngo mwandika muvuga ati Cyusa ntiri gukora ni ibiki Cyusa uribagiye ibintu iribagiza gukora cyane yuko beshi amuzi ibintu iribagiza akora Cyusa murabizi ko iribagiza yatabaye Cyusa inshuro nyinshi ndetse iribagiza yabaye hafi ya Cyusa ubwo Cyusa bamushimuta ngira mwarabibonye ubwo Cyusa bari bamuteye mu ishyamba bagiye kuba mwishangira ngo bonye kwiribagiza yaje akamutabara akamuhambura ndetse n'ibintu byinshi bagize yagiye acamo ndetse n'ibintu byinshi bagize yagiye akora yishyira mu byago kugira ngo abashe kuba yarinda ubuzima bwa Cyusa gusa muri kubona ko Cyusa ntageza kandi muri kubona ko Cyusa yibagiye ibintu iribagiza muko yaboneka rero ndagira ngo niba utari wagira ikintu wandika muri comment kuri inshuro nawe ntugende utanditse muri comment gira ijambo rimwe ubwira Cyusa nimba koko Cyusa ariko guteragana nimba Cyusa nawe ibikorwa by'ibiri kukubabaza nimba ibintu Cyusa ari kugenda akora ibagize nimba koko biri kukubabaza kuko byikura atari kutubeshya ukaba wavuga ati ibintu Cyusa ari gukora biri kumbabaza cyane ndetse biri no kuntera agahinda ndagira ngo nawe uje muri comment ugira ijambo rimwe ubwira Cyusa kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza kandi Cyusa abashe kuba yakwisubira ubundi ayongere kugaruka atagire kwita kuri bagize cyane yuko mwabonye ko Cyusa yigeze guha isezerano rikomeye cyane bagize akamubwira ati nzakubera amaso nzakuha afantu hose uzanyanza abandi kumwe nawe hagusa mwabonye ko Cyusa yageze gutya gahinduka ndetse Cyusa akuva iribagize agira gutya kayo mwabonye ibintu Cyusa byabaye ndetse mwabonye uburyo Cyusa yagiye azana inshuro y'ikizi ubundi akamuca inyuma akene ko navuga ko iribagiza buri kintu cyose kiri kuba ndetse navuga ko iribagiza ahomotse ku buryo ari kureba buri kimwe cyose Cyusa kugenda mukora ndetse ibintu byose iri kugenda yibona ese none bigiye kugira gute Cyusa naramukamenye ko iribagiza yahomotse naramukamenye ko iribagiza atakiri impumyi abizagenda bitewe noneho kanga ibintu bigiye kuba byajya cyane yuko bishi mwabibonye amwabonye kwanga bita iribagiza yagize gurya agakora muri net akareba Cyusa ari baramuca inyuma ndetse ubonye ko iribagiza yiyakiretse iribagiza byaramuteye agenda gusa nta kindi kintu cyo kubikora yari afite ariko mu kanya mugiye kureba ibintu agiye kuba yakora ndetse mugiye kureba agashya agiye kuba yakorera Cyusa namwe kandi mufite amatsiko nawe akabari kubaza ukuntu bigiye kugenda nta kindi kintu usabwa usibye gukurikirana ino filme kuko ni filme icishwa kuri Big Family TV ni filme nziza cyane, ni filme iryoshye cyane, ni filme ifite story nziza cyane. Nyamuneka ndagira nkubwire ko ku munsi w'ejo kuwa mbere agace kazasohoka ari uburyo ndetse kazasohoka benshi muzatungwa cyane n'ibintu muzabona dore kanga ibintu bigiye kuba byaryo ndetse ibintu bigiye kuba byagaragaramo ari udukoryo gusa ndetse ari udushya twishi ndetse mugiye kubona ko narugemwa nawe bigiye kuba byamucanga ndetse navuga ko polisi igiye gutangira kumukoraho iperereza ndetse bagiye gutangira kumuhiga bamuhigira hasi no hejuru. Ese none urugemwa azabasha kuba yacika kubyara urugemwa nabyo bigiye kuba byarengera ko navuga ko urugemwa nawe ibyo ari kwigira byose ko navuga ko ibyo bigiye kuba byashyigwa akadomo ndetse urugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza ubundi ibyo byose yakoze. Ese wewe kubwa urumva urugemwa kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Urumva urugemwa kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Ase kuba yakatirwa imyaka 10 akwiye kuba yakatirwa imyaka 5 nawe ujya muri comment tubwira ati wenda kumva urugemwa kuba yajyanwa mu gihe ubundi agakatirwa ugwa burundu cyane ko mwabonye ko mama irabagiza yavuze ati rugemwa nta kindi gihano ukwiye, rugemwa ntabwo ukwiye kuba wafungwa ahubwo rugemwa ikintu ukwiye kuba wapfa kuko ibintu wankoreye n'ubugome ndetse ibintu wankoreye n'ubunyamaswa bubi cyane nta kindi gihano ukwiye usibye kuba wapfa. Cyane ko mwabonye ko mama irabagiza we abonye n'ukuntu yica rugemwa yabikora. Mwabonye ko mama irabagiza yagize gutya gafata icyumundi agagitunga rugemwa ashaka kuba yakimutera gusa navuga kanga bita mama irabagiza we yifitaga ndetse afite na depression ikomeye cyane yatewe n'urugemwa cyane ko rugemwa ibintu yamukoreye ari ubugome ndenga kamere ngira ngo bishimwara bibonye ibintu rugemwa yagiye yakoreye mama irabagiza. Ntago umuntu yagukorera bera bintu nurangiza ngo wimwifurize kuba wabaho, ntago umuntu yafata umugabo wenga mwice nangiza akwangiriza ubuzima nangiza kujyana ahantu nangiza gutwara imitungo yawe kugire n'umugore we yarangiza akagutanduka mu byarura umwana ngo nurangiza umenye ukuri kose, umenye yuko ari wakwangirije ubuzima ndetse umenye yuko yakwica umugabo ndetse agashaka no kuba yakwica abana bawe ngo nurangiza wo mwifurize ikintu kiza. Navuga kwanga bita mama irabagiza afite umujinya ndetse afite n'agahinda gakomeye cyane ku buryo naramuka aciyugwaho rugemwa uzabona intambara izabera amahanga. Ise none bigiye kugenda gute ko bishimwa akomeje kugenda amahangayikishwa n'umugore wa Kamarade. Umugore wa Kamarade ari bwaze kuba yacika hanga, umugore wa Kamarade ari bwaze kuba yavanga ko amaje kuna ko umugore wa Kamarade nawe
ari mu mazi abiri ndetse ari mu byago bikomeye cyane bwaze kuba yacika ahangaha kwa Rugemwa. Ese mama Iribagiza ndetse n'Akanyana bari bwaze kuba babasha gucikisha mama Iribagiza cyane ko mwatangiye kubona ko batangiye kubitekerezo ndetse batangiye kubaza bavuga ati ese nimba ari umugore wa Kamade twabona gute urufunguzo guhara ngo tumukingure ubundi tumucishishe ko Rugemwa ari gupanga kuba yamwica kandi Rugemwa ari umugore cyane ari umugome. Cyane ko mwabonye ko Kanyana yavuze ati Rugemwa ndamuzi nubwo ari papa wanjye ariko Rugemwa ni umugome mubi cyane, Rugemwa ni umutinde mubi cyane, Rugemwa nta keza ke. Ubonye kwanga ubita Kanyana wasigaye yanga ku papa we ku rwego rutangaje. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kari benshi mufite amatsiko ndetse kari benshi mukomeje kugenda mumbaza amavuga ati ese noneho bigiye kugenda gute. Gusa agace gagiye kuza ndagira ngo gereka agace gagiye kuza karaza rurangiza kandi benshi buri bwaze kuba mwatubwa cyane cyane ko kuvuga ko na Rugemwa nawe mu duce turi imbere mugiye kubona ko Rugemwa nawe polisi igiye gutangira kumukoro iperereza rikomeye cyane kandi mugiye kubona ko dogiteri mugiye kubona ko hanga bita metere bamwita metere metere kuba ko impamvu mwise metere nuko Rugemwa nawe akunda kumwita metere kandi murabizi ko ari unamuburana ndetse ari unamuhagarariye mu bijyanye n'amategeko. Gusa Rugemwa yamajeje kwangiza buri kimwe cyose n'umugore yamutekerezaga wongira ngo nuno mugore nawe nubwo yari kuburana Rugemwa nubwo yagerageje kuburana Rugemwa ngo yerekane yuko Rugemwa arengana ndetse yerekane yuko Rugemwa ibyaha byo yakuze atabikose. Gusa none umugore wa Kamadi nawe yamajeje kubona ko Rugemwa ari umugome kandi yabonye ko Rugemwa akwiye kuba yagezwa imbere y'ubutabera undaganirwa ibyaha byose yakoze. Gusanga muri kubona ko ari ikibazo gikomeye cyane ndetse ari ikibazo gihangayikishije Kamadi ndetse n'Emile biri gutuma Kamadi ndetse n'Emile bari gupanga kuba baza hanga kwa Rugemwa. Ese noneho bizagenda gute bizarangira gute kanga ibintu bigiye kuba byajya kino filime yacu igiye kuba yagira iryo cyane ngamaje kuri kanga bita Isimbi nawe ibintu bitoroshye. Isimbi nawe ari mu mazi abiri, Simba ari mu gahinda gakomeye cyane, Isimbi yabuze cyakora ndetse yabuze icyo areka. Ese noneho Isimbi ari bwaze kuba yakora ikikari benshi muri gutegwa agahinda na Isimbi ndetse abishi amarira yabishe ndetse bishi amarira abarenze cyane kwanga Isimbi yakoze buri kimwe cyose ndetse Isimbi yavuye wabakaza kwangara agira ngo abashe kuba yarinda umwana we. Gusa mwonye ko Isimbi yatangiye kubyicuza ndetse Isimbi yatangiye kuvuga ati ibi byose biri kuba ku umwana wanjye agize gutya akabura byose ninjye wabikoze ninjye wabiteye ndeka nkamutanga yongera gutya nkamutanga ntango umwana wanjye aba agize gutya akabura. Ese noneho bigiye kugira gute kudavuga ko Isimbi agiye kuba yaza kwa Rugemwa ndetse Isimbi agiye kuba yaza kwaka ubufasha Cyusa abwira Cyusa ati umwana we yarabuze. Ese noneho Cyusa ari bwaze kuba yabasha gufasha Isimbi akeneye kubesha mwabonye ko Cyusa nta mutima ndetse Cyusa nawe ari ikigoryi navuga ko Cyusa ameze nk'igicucu kuko ntago umuntu yahemuka kuri ngo atera umukobwa wa mbere narangiza n'uwa kabiri amutere narangiza nawe amere nk'amwihakanye ngo uvuga ati ntumuntu muzima ufite ubwenge kuko umuntu muzima ufite ubwenge ntago yakora nk'ibintu Cyusa yakoze. Niba nego kuzi ko ibintu Cyusa yakoze nawe iriya mico ya Cyusa ikuranga cyangwa uzi umuntu iranga uwo muntu ujye umufata nk'umuntu utagira ubwenge ujye umufata nk'umuntu w'ikigoryi. Navuga ko Cyusa n'ubwanga Isimbi agiye kuza kwitabaza Cyusa gusa mugiye kubona ko Cyusa nawe nta kintu kizima agiye cyane yuko navuga ko Cyusa agiye kuba yabona kandi ko ndetse Cyusa agiye kuba yabona akabarwa akavuga yuko Isimbi yabuze umwana we ndetse na Nyantambara ari bwaze kuba yabona ko kandiko. Ese none biraza kuba byagenda biteka ari benshi mufite amatsiko ndetse kari benshi biri kwazo kuntu bigiye kuba byajya ndetse mugiye kubona ko bigiye kuba byatangira kugaragara ndetse agashya gakomeye cyane babwire ko mukunda cyane. Ciao ciao.